ahabwa ijambo akabisubiramo tukumva nimba yabishoboye byaba ari byiza kurushaho. Ariko wenda hari nk'agakino umuntu aba mba narakinnye kankoraho nk'agakino kagendanye n'ubundi na story y'urukundo, aho hari umukobwa twakinanaga bita Mutesi. Hari ihurizo nabonye abasore nyamwinshi bahura naryo, na cyane cyane iyo uri gutreta umukobwa bwa mbere yagusuye ugira ngo mubikore kugira ngo uzamuvane muri salo yinjire mu cyumba, ni urugendo nabonye rutoroshye. N'agakino rero nakinnye ndi kumusaba nyine tubyita ngo ibinyoni, kugira ngo umuntu umuvane muri salo mujyane mu cyumba. Ni agakino kakunzwe n'abantu benshi kandi nanjye narakishimiye. Abantu mutazi ibyo turi kuvuga nimwumva. Amakimbirane yo kubwiza ukuri, none se Patrick wo mu runana we kubwiza ukuri ni we kasa mutwe kabisa. Twari twumvikanye ko kwari wanyemereye kuzahindura profile, byagenze gute Siboma? Maze iminsi ngira ngo wabimbwiye ejo bundi, ejo nire ndi bizi cyane n'uyu munsi, ariko ubu ngubu ndimo ndashaka gukora ntuza photoshoot kugira ngo Crazy stop muting people. Aha, twakomeje. Sorry. Ndimo ndategura ibintu gukora photoshoot kugira ngo ngire amafoto mpindura, yaba ari Twitter, Instagram, ku maprofile ahantu hose n'iki, kugira ngo byose nzabishyire ku murongo mbikorere rimwe. Kandi nshimira abantu bose bagenda bampa ibitekerezo, harimo nawe, kuko kugira ngo ngere aho ngeze nubwo ntaho ndagera urugendo rukiri rurerure, bifashwamo n'ibitekerezo ngenda mpabwa n'abantu b'inararibonye nk'amwe. Aha ngaha niba aho mperukiye, mperuka reka wumve. Amakimbirane yo kwa Pascal yafashe indi ntera hagati y'ikibazo cya Nadine na Patrick cyageze mu buyobozi. Wowe na Nadine bimeze? Ibyanjye na Nadine ni uko bimeze, rero nibyo kwihakana inda, uretse ko nyine ni teatere ko nta musore akagombye kwihakana inda yateye umukobwa. Byaje kurangira gute ku bantu batakurikiye episode ya 2651? Urumva nyine, urumva ikibazo nimba cyageze mu buyobozi ngo hazazamo wenda n'inzego z'ubuyobozi ubwo reka, kuko ngira ngo urwo warukurikiye. Oya. Ubwo ruzanyiraho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Kuko urumva nyine nawe urabyumva, nawe ushaka guhita ubyibwira nk'umuntu ukurikiranira hafi ibinyura hanze ahangaha, nimba umusore yateye umukobwa inda akamwihakana bikagera mu buyobozi, nawe ugomba kumva igikurikiraho. Reka dutegereze urunana rw'ubutaha uko bizagenda. Ok, thank you so much. Turi kumwe na Patrick Sibomana Emmanuel. Waje kunawe ikibazo nk'ibya nyina wabizuye, tugira gutya ikibazo murakikubaza, ariko I'm not satisfied yet. Ugira gutya tukubona mu rukundo n'umukobwa wabaye. Ntahamwaye. Sibomana, uri mu basirimu dufite, uri mu bantu badukeneye urunana kabo tuba kasa mutwe, waje kwisanga gute ushobora kurakara umukobwa mwakundana gukamureka? Iyo njya mbikubaza njya murakanga kumbwiza ukuri, ariko reality ni iyihe? Ni izihe ndangagaciro ugenderaho zatumye uvuga ati ntabwo bishoboka? Wowe statement yawe utireka da, dufite verifiyo itandukanye n'iyo uduha. Iki ni bwo wanyuma ngiye kubaza kuri iki kibazo, my friend. Ubundi ukuri ni ukuhe? Wamuhoye nuko zira etaje yatweretse zitarize. Sibomba baba bazemere ko etaje nge nigeze nkunda umuntu kuberako afite amafaranga cyangwa amazu, niba ikintu kimwe nishobora kureba urukundo. Waramukundaga byukuri cyangwa waratwikaga? Reka tuvugishe ukuri, udusasa inzobe n'ubundi story isa nkaho yarangiye, sibyo? Mufollowinge Sibomana Emmanuel Patrick wo mu runana, mumumfollowingire kabisa. Tuvugisha ukuri sibyo? Yego. N'ubundi ndagukotinga nditize imvugo ukunda kuvuga ngo zikamwe zitahanye. Fatiraho.
tuvugishije ukuri abantu benshi sane muramuzi avugira hanze n'iki n'iki o wenda ngaruke gatoya ku kintu waruvuze ngo twaratwikaga nk'uko abantu bakunze kubivuga birashoboka hari ukuntu abantu bavuga ibintu bakora ibintu batwikaga ngo bavugwe ariko se sani wabamuhaye amafaranga ngahe kugira ngo mu bigenze kuri byagenze nimba kuko byari ugutwika reka tuve ko ari ugutwika wabamukombe wamufatishije iki kugira ngo yemere ko mukora izo pranke nimba ari pranke nk'uko babivugaga so ntabwo kwari ugutwika nari namukunze by'ukuri impamvu numva ndi proud yabyo nubwo byarangiye numufiyemere ngende umusore byaba ari ikibazo wenda ari bya bindi byadutse ariko ni umugore ndi umusore ndumva nta kintu bimwayeho keretse nimba ubinenga ntabwo mbinenga reka tujye rero mu gutandukana kwaho niho ruzingiye gutandukana hajemo kaireri ni bya bindi ngo usenyurwe umutizi umuhoro ariko nanone n'amadega nanone yakoze nabuze imbaraga zibyakira ntago nanone umuntu ubwo nimba ari intege nke zanjye ubwo nakomeza urugendo rwe nanjye nkomeza urwanjye numvise atasura ubumwe n'uwo mukobwa mu kanya wakire numvise byamubayeho ndumirwa cyakoze so nuko byagenze yaciyeho nanjye nshukwanjye nanyitabaza nk'umuhanzi nzamufasha nko nanjye nyitabaza yamara urerwa uvuga ni ayahe exactly what happens ntabwo uri kubimbwira ntabwo bo iyo abantu bakundana Godfather hari ibintu uba nyine hari ibintu ubugenewe nk'umuntu nyine umwami mu rugo rwawe ibyo bintu umuntu agiye kubyerekana ahantu ku karubanda Godfather akabibona runaka akabibona na ba Franco bakabibona urumva utacika intege kandi rewe bigenewe baravuga ngo inkongoro ya dede ngo na dede wenyine iyo nkongoro ya dede rero yagaburiwe ni iyihe like I'm lost ariko se ko byose byabereye ku karubanda yerekanye property yanjye mwese mukayibona icyo kintu cyo muri cyandakaje mita ndivamo ndarakara mita nitandukanya nawe turashize kandi nawe ese ubundi Godfather ufite umugore n'abana batatu uwa kane ari mu nzira none umugore madamu wawe aramutse agize gutya atanga urugero ku bundi nimba wanze ngaho ibaze rero ariko ibyabaye nyine byarabaye ni amateka yakahise buriya abantu bose bakundana bafite ibyo banyuzemo ibyo runaka yapfuye na runaka si ibyo twapfuye hari n'abandi bapfa ibifatika hari abapfa ubusa n'iki n'iki ubu nyine njye nuko byagenze yerekanye kuri social media property yanjye ndarakara mpita mbivamo acukuranye icukwange ariko ubu byararangiye story yari izinze afite uburenganzira bwo guteretana n'abasore ashaka nanjye ubwo nanjye mfite aho agatwe kanjye kerekeza ahangaha mbaye ikizungerezi none se ko ndi kumva bimeze nk'akasamu